Haleluya. Imana ni iya bose, ikunda bose, ntirobanura, ni umubyeyi wa bose. Ibi abantu bakwiye kubimenya. Imana ni iya bose, umugongo wayo ni wo wahetse bose, kuko abariho bose bariho kuko yabyemeye. Ahubwo umuntu wese ayubaha ate, abyitwaramo ate, ayinezeza ate, ayitekereza ate? Iki ni cyo kibazo buri wese akwiye kwibaza. Naho ubundi Imana niba ari umutungo, ubwo ni umutungo wa bose. Imana niba ari inzira, ubwo ni inzira abantu bose bakwiye kuba bagendamo. Imana niba ari inyubako, ubwo ni inyubako ituwemo bose. Aho nivugiraga nk'umuntu, ariko ubundi Imana irenze ibyo byose navuze. Ni umubyeyi, nta kiruta umubyeyi. Ni umubyeyi kandi wa bose. Ibyo bintu byo bizirikana.